cyangwa se nk'abantu bafite ikibazo cyo kudashyukwa cyangwa se kutagira santima zo gutera akabariro aho iwacu ho rwose nta masagonda nukurebaho kandi bigakira burundu atari ukuvuga ngo ni ibintu byo kumara igihe kinini cyane oya ntago ari uburozi kuko na kera na kera byabagaho kuko n'igize insoma abibiriya nsanga hari ahantu handitse icyo bita amadudayimu hasi bagiye gusobanura baravuga ngo ni imbuto z'igiti umuntu yahabwa undi zikamukundisha uwazimuhaye ntago ari uburozi rero ni ukuvuga ngo ufite umufasha wawe ufite inshuti yawe mwarabyaranye murakundana mumaranye igihe kinini ariko itangiye kutakwiyumvamo turagufashe rero ya nshuti yawe ikakwiyumvamo mukagumana ikakwishimira mukabasha gukora mugahuza mugatera imbere ntago ari uburozi kuko ntacyo bitwara umuntu ntabwo bituma umuntu aba ikigo umuntu adakora gahunda ze yakoraga nta kibazo kindi kiwunika muri ibi ngibi tukongera kubaho ikaze inshuti bakunze mu mavu tivi onulayini ni inzego mukomeje kugira ibihe byiza cyane umwese mukomeje kubana natwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi mudukurikira ku biganiro bitandukanye yaba abakurikira ibyo tubagezaho duciye kuri interineti kuri google ukajya muri google hashakaga ibintu n'abantu ukandikamo umubavu doti komu aho ngaho ubona amakuru menshi menshi meza agezweho cyane cyane agendanye n'iki cyorezo cya covid cumi n'icyenda yose aba ariho hanyuma rero tukagira na televiziyo ikorera kuri youtube aho tukugezaho amakuru menshi atandukanye agiye ari mu buryo butandukanye amakuru yigisha amakuru asobanurira abantu amakuru amenyesha byose turabireba tukashakisha ahantu dukura amakuru tukayabagezaho Twagiye gusura haba inshuti jean piyeri kugira ngo tuganire nawe ni umuvuzi gakondo turaganira nawe ibintu byinshi ndabona utuntu turi imbere yanjye uduhu uduki ibintu byose ndabona nta nyamaswa ntabona imbere yanjye hano rwose araza rero adusobanura tuvire impuzu atubwire bisimba cyangwa se izi nyamaswa utudufumbo n'imbere yanjye icyo atumarisha ni umuvuzi gakondo rero kandi abavuzi gakondo kuva na kera bahoze aribo bafashe iry'uburyo bagafatira igihugu uburyo hariho n'abapfumu mbese aratubwira ibintu byinshi kuko ashobora no kuba hari yaba ari umupfumu utu araza kubitubwira byose Twajya ngo nubwo nakuvuza ariko wibwira abadukurikiye muri kano kanya neza mu buryo burambuye eee ntitwahabifiti jean pierre niyo mu mazina yanjye nk'uko umunyamakuru wadusuye abibabwiye ubwo rero nkaba ndi umuvuzi gakondo uvura indwara zitandukanye nyinshi ngira ngo nkuko babibabwiye dufite imiti myinshi muraza kuyibona hano kugira ngo ahari baraza kuyibereka abantu bafite indwara zisa naho zananiranye zo kwa muganga hano dufite imiti myinshi yo kuzivura zigakira burundu cyane cyane yaba ari abantu bafite abazimu za nyabingi amahembe abantu bafite ibibazo by'imandwa zibatera n'izindi nyinshi cyane zitandukanye iyo miti yose hano turayifite haga ari ngombwa kuvuga ngo umuntu arajya mu rusengero kujya kuba mu rusengero kugira ngo za nyabiziga zamuvemo cyangwa se amahembe amuvemo iwacu hano turazivura mu gihe gitoya cyane kitarenze iminsi itatu kugeza ku minsi irindwi niyo yaba ari amahembe cyangwa se za nyabiziga zituruka mu miryango cyangwa se izo umuntu zikamuteza imyatsi zikamubuza gusinzira zikamubuza kuryama ndetse n'ibindi byinshi cyangwa se n'ibijyanye n'uruzingo kwa kundi umuntu avuga ngo arakora ibintu ngo ntibigenda ibintu bye byarazinzwe imirimo yarazinzwe kutabyara ndetse n'ibindi byinshi cyane ngira ngo wenda muri make reka dusobanurira abantu ugenda unabereka kuri kamera nagira ngo tubwire hano ndi kuhabona uruhu ni urw'uruziramire ehh urwo ruhu ni urw'uruziramire ni urw'inzoka ngira ngo muri kurubona mwakwibaza muti rero se kuki ufitemo uruhu rw'inzoka hano ngira ngo n'abantu uhari ba bagiye basoma bibiliya bagiye babona ko hari igihe kimwe na kimwe umunsi yagiye akoresha nk'inzoka akayimanika nk'ahantu abantu bayireba bagakira ese ni kuki bakoresheje iyo nzoka kandi bari abantu b'imana bagana mu nzira zo gusenga no kubera iki aha rero izi nk'uko uri kuzibona nyine harimo n'uruhu rw'inzoka ni ukuvuga ngo natwe turarwifashisha muri kwa kuvura za ndwara zizananiranye cyangwa se zikomeye hanyuma genda ufata kamwe kamugenda utwereka unadusobanurire wenda muri make icyo urukore ukoresha eee urabona nkurunguru nkurunarwo ni uruhu ni uruhu rw'inzoka nkuko uri kurubona cyangwa se nkuko abandi babibona mu miti yacu dukoresha nka ba bantu baterwa na za nyabigwi n'amahembe ni iki mu miti nk'iyo myinshi dukoresha ibirimo baba ndiboherereza ibihuherano ni ukuvuga ngo mu biti dukoresha n'izi nk'unazo ziba zirimo bigatuma ibyo bakohereza byose byaba ari uguterekera cyangwa se kubandwa n'ibindi n'imyuka mibi bidashobora kukwegera kuraragura hano hano dukora byinshi dukora byinshi hano na ibyo nabyo tubirebaho ndetse n'ibijyanye no gushika umuntu arahagera tukamureba tukaba twamenya ikibazo afite tukaba twamufasha atagombye kugira icyo atubwira hari abantu bakunze kugenda batizera ba gakondo mwe babizera ku guti twebwe rero nk'uko mu bintu byose bijya bibaho hakaba abantu bitirira ibintu by'abandi abo bo bakunze kutuvangira bakatwicira akazi kacu ahubwo nk'abo ngabo nk'abo badafite ubushobozi bwo kuvura badafite imiti badashoboye kugira icyo bafasha ababagana bakwiriye kudusanga tukagira n'ibyo nabo tubaha tubereka kugira ngo babashe gufasha abandi by'ukuri koko atari ukubabeshya hanyuma hano indwara mwisipesiyarijemo cyane cyangwa se mwavuga ngo iyingiyi byanze bikunze turebaho ni iy'iyi ntabwo ari imwe ntabwo ari imwe nk'uko ubona akenshi twazishyize no ku bipapuro kugira ngo twerekane indwara dushobora kuba tuvura cyane cyane nk'ibyo bibazo by'amahembe n'abazimu na za nyabingi abo bantu bafite ibyo bibazo cyangwa se za nyabig zigenda hejuru y'inzu zibuza abantu gusinzira zibuza abantu korora zibuza abantu kugira santima izo zose turazivura cyangwa se nk'abantu bafite ikibazo cyo ku kudashyukwa cyangwa se kutagira santima zo gutera akabariro aho iwacu ho rwose nta masagonda nukurebaho kandi bigakira burundu atari ukuvuga ngo ni ibintu byo kumara igihe kinini cyane mm. e. wa uh, abo ngabo iyo bageze iwacu turabafasha icya mbere tumanza kureba niba nta bintu by'imandwa cyangwa se ibintu by'abazimu by'imiryango cyangwa se n'amarozi bashobora wa kuba baramuroze mm. aragera hano tukabireba twamara tuka kubona bihari tukamuha umuti cyangwa se tukamuzingura bikagenda bikamera neza si nicyo gusa dufite n'imiti y'abantu batabara n'inshuti zabo neza iyo miti nayo turayifite iyo twakwita ngo umuti wo kongerera abantu kongera urukundo ukabana n'umuntu ariko atakwishimiye atagukunda uwo muti turawufite niba ari nk'ibyo hari abantu bamwe bakwita inzara si simbizi ariko ni muri ubwo buryo umuntu utagukunda atakwishimiye uwo muti turawufite usibye n'ibyo gusa dufite n'umuti wo kugabanya urukundo rurenze ba bandi birukankwe inyuma y'umuntu uyu muntu akaba atagushaka atakwishimiye akavuga ati ''si nk'ukeneye akakuboroka kuri telefone akakuboroka aho wavuganiraga hose wowe ugasanga kubyihangana cyangwa se kubyakira birakunaniye'' iyo miti nayo turayifite mu gihe kitarenze iminsi itatu cyangwa se icyumweru ibyo biba byarangiye ugasubira mu buzima busanzwe wa muntu akakuvamo nuko iyo miti yose irahari'' ''iyo ubuvuze inzara ntabwo abantu bahita bumva ko ari nk'uburozi'' buriya ntabwo ari uburozi kuko na kera byabagaho kuko n'igize isomo abibiriya nsanga hari ahantu handitse icyo bita amadudayimu hasi bagiye gusobanura baravuga ngo ni imbuto z'igiti umuntu yahabwa undi zikamukundisha uwazimuhaye ntabwo ari uburozi rero ni ukuvuga ngo ufite umufasha wawe ufite inshuti yawe mwarabyaranye murakundana mumanaranye igihe kinini ariko itangiye kutakwiyumvamo turagufashe rero yacu uti yawe ikakwiyumvamo mukagumana ikakwishimira mukabasha gukora mugahuza mugatera imbere ntago ari uburozi kuko ntacyo bitwara umuntu ntabwo bituma umuntu aba ikigo umuntu adakora gahunda ze yakoraga nta kibazo kindi kiboneka muri ibyo ngibyo umuntu rero yahita yibaza ataba abantu umuntu yabakura hehe wenda si abantu bibera mu hari abantu bakunze kuvuga ngo mu gisaka ubusanzwe mukorera hehe dukorera mu mujyi wa kigali Mujyi wa kigali nyamirambo ugeze kuri mirongo ine aho ahitwa sezike sezike ku musigiti aho ngaho utari wagera ku mashuri aho niho dukorera rwose kandi si nicyo gusa dufite na telefone umuntu ashobora kutuboneraho nk'abakoresha emutiyeni ni zeru karindwi umunani icyenda gatatu umunani umunani rimwe icyenda gatanu nk'abakoresha eyateri tigo nabo ni zeru karindwi kabiri iminani ibiri cumi na gatandatu kabiri ebyiri karindwi ngira ngo uwaduhamagara wese n'uwadushaka ku mbuga nkoranyambaga uwajya kuri yutubi cyangwa se kuri watsapu n'uko Jean insitagaramu ashobora kujyaho akandikaho ngo urindukire vuba vuba akatubona byihuse hanyuma wenda umuntu hano ari kureba hano umuntu ashobora guhita avuga ati hano rwose ni ku mupfumu watubwiye ko unashika unashika byumvikane ko unavugisha n’abazimu ntabwo ibyo ngibyo nkuko nabikubwiye ibyo nabyo turabikora ariko ari nijoro kuko ntabwo tubikora ari ku manywa ni ukuvuga ngo wenda ushobora kuba ufite ikibazo uba utazi ubwawe utazi ibigutera aho bituruka birara ku nzu yawe aho bituruka cyangwa se ibikurwanya aho bituruka ni uhazi icyo gihe urubaza rwose tukagira icyo dukora tukamenya aho icyo kibazo gituruka hari nk'abahanzi bakunze kuvuga bati bari abahanzi bakoresha amarozi cyangwa se bakoresha nk'izo nzaratsi cyangwa se ikipe wenda nka rero siporo ikoresha inzara bariya bantu ntabwo ujye ubakira abantu bameze gutyo Erega ubundi ni uko abantu bakunze kwifata uko bitari ariko ubundi kuba umuntu yagira ubwenge bwo kugira ibyo yakwifashisha byamwunganira mu buzima bwe no mu kazi ke ngira ngo nta kosa ririmo kuko no mu mateka ahari ntabwo ndi umunyamateka cyane ariko nange hari byo njye mbasha gusoma nkabona ujya usanga nk'abantu bavuga ngo babwira nk'umuntu ngo igicucu ruganzu igicucu ruganzu ruganzu ni ukuvuga ngo hari aho ugiye rugasanga hari amajanja amajanjaye ngo yakubitaga hasi ngo ngo hakaza ngo ibindi by'inzoga ngo abantu bakanywa ibyo rero ntabwo twamugaye ko yari azi ubwo bwenge ahubwo ikibazo cyaba gihari ni uko ubwo bwenge yaba ari ntawe yabusigiye naho iyo miti iyo turayifite ni ukuvuga ngo imiti y'igikundiro yo gukundwa imiti yo gucururizaho imiti yo kubahwa mu kazi babandi bakora akazi bagahora birukanwa bagira gute cyangwa se bacuruza bakabura abakiriya ntiyagire umuntu ubagana iyo miti yose irahari kubimenya rero urumva ntago ari ikosa ahubwo uwo muntu ubimenye akatugeraho tukamufasha tumufasha tumufata nkaho ari umunyabwenge asobanukiwe murakoze cyane namwe murakoze cyane kudusura kandi n'ubutaha ni karibu iwacu sawa